Ijambo rya Yesu, ndagira ngo uyu munsi rize kuguhindurira ubuzima mu izina rya Yesu. Ijambo rimwe rya Yesu ryahindura ubuzima usigaranye, ryahindura ubuzima ufite, ryahindura imikorere ufite mu izina rya Yesu. Aleluya! Yesu ngo ageze kuri icyo gituro, aravuga ngo nimumukureho ibyo bitare. Ngo babirindura ibitare, baramubwira ati nyamara aranuka rwose. Ariko abantu benshi ngo bagira ngo yamukundaga, ni urukundo bamukunze, ariko yari agiye kuvuga ijambo. Ngo bamukuramo, bavuga ati nimumubohore. Haleluya, haleluya! Nubwo ngo yahageze akabanza hari ijambo rivuga ngo aha Yesu ahageze ararira. Ntabwo yarijijwe nuko yapfuye, kuko yari azi ijambo aravuga, ahubwo yarijijwe nuko abantu batamwizeye. Abantu ntabwo bari bamwizeye, nicyo cyatumye avuga iryo jambo, nicyo cyatumye arira. Yesu agukeneye kugira ngo wongere umwizere, kugira ngo ijambo rye rikore ku buzima bwawe, kugira ngo ijambo rye rigire ububasha ku buzima bwawe, ni uko wizera Yesu mu izina rya Yesu. Haleluya! Ngo abantu bakimara kumwizera, haleluya, haleluya, abahambura imigozi, arangije ngo Lazaro ngo ava mu gituro ari muzima. Lazaro arabohoka, ngo arongera aba muzima. Iri jambo rero ritubwiye umubembe cyangwa ababembe babiri ngo bahuye na Yesu, aleluya, ngo azamutse ajya ku musozi, bamwikubita imbere, baramupfukamira. Kumwikubita imbere bagapfukama byashakaga kuvuga iki? Bari baciye bugufi, bemera ko ari abanyabyaha. Bari baciye bugufi, bemera ko ari abanyantege nke. Bari baciye bugufi, bemera ko batagisenga, bemera ko bahora bacumura uko bukeye n'uko bwije. Baramubwira ati databuja, wabishaka wadukiza, wabishaka wadukiza. Ariko Yesu avuga ijambo rimwe nanone nakunze, aravuga ngo ndabishaka, kira. Yesu avuga ijambo rimwe ku buzima bwawe. Yesu avuga ijambo rimwe ku byo ukora. Yesu avuga ijambo rimwe ku musozi utuye. Yesu avuga ijambo rimwe muri uku kwezi. Yesu avuga ijambo rimwe, ijambo rimwe gusa ryonyine rigomba kuguhindurira ubuzima mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu yagiye akora byinshi bitangaje. Wigeze kugera ku nyanja, ngo abigishwa be bamwe muri bo barobaga, harimo ba Petero na ba Andereya, barobaga amafi, ngo ahagera nta kintu bafashe. Bahageze nta kintu yafashe. Ngo nuko Yesu arababwira ati mbese bana banjye, hari icyo mwabonye? Petero aramubwira ati databuja, ntacyo twakesheje ijoro pe, ijoro rirakeye, nta kintu twigeze dufata. Ngo aramubwira ngo genda ujugunye urushundura, urujugunye iburyo bwawe. Haleluya, haleluya! Uburyo bw'Imana, iburyo bw'Imana, akaboko k'iburyo k'Imana karimo imbaraga zihagije, karimo, haleluya, harimo ijambo ryakiza ubuzima bwawe. Petero aramubwira ati databuja, nta muntu ujya uroba ku manywa rwose, ibintu byo kuroba ku manywa ntabwo ibyo tubizi. Ariko Yesu ijambo yari avuze, yari azi icyo avuze. Haleluya! Ngo nuko ariko aravuga ngo kuko ubivuze, reka mbyizere. Aragenda ngo ajugunye urushundura, ngo ahamagara, haleluya, ngo urushundura akirunaga mu mazi ruzana amafi menshi. Yesu ategeka amafi, amafi avuye mu hengeri, amafi haleluya, amafi arazamuka, ngo azamuka ari menshi kugeza aho yahamagaye ba Andereya ngo buzuze amato, ariko nabwo ngo arabananira. Yesu akiza ababembe. Azamutse kuri uwo musozi, abantu benshi baramukurikira, maze haza umubembe, aramwegera, aramupfukamira, aramubwira ati mwami, washaka wa Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito. Yesu wo mu ijuru nabaha umugisha, bantu b'Imana, bantu mukunda ijambo ry'Imana, bantu mukunda Yesu. Yesu nabaha umugisha. Uyu mwanya ndaje kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, umwanya mutoya ariko w'akamaro. Haleluya! Bibiliya itubwira yuko nta sengesho ry'ipfabusa. Isengesho ryose waba ufite rigomba kugira agaciro. Niyo usenga rero n'ijambo ni uko. Ijambo ryose ufite rivuga Yesu rihesha umugisha cyangwa ritanga umugisha. Haleluya! Ndagira ngo dusenge Imana, tuganire uko umwuka aratuyobora. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana. Uri umutabazi kandi uri umurengezi. Tugushimiye neza n'imbabazi zawe. Tugushimiye kuri Imana ibanye n'abantu bawe. Komeza ubarinde, ukomeze ubarengere. Ntaba ari njye uvuga, ari wowe uvuga. Mu izina rya Yesu Kirisito, nsengeye umuntu wese ugiye kumva. Umuhe no kumvira, umuhe guhinduka, umuhe kuba icyaremwe gishya, umuhe guhita itabaza rimumurikira mu izina rya Yesu Kirisito. Ndagushimiye ko ugiye kubana natwe, ngushimiye ko ugiye gukora imirimo, ugakora iby'ubutware. Niwe twizeye, niwe twiringiye, mwene iteka ryose ko ijambo ryawe rigiye kugira ububasha n'ubushobozi. Yesu, amen. Bakozi b'Imana, reka dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo, igice cya 8, umurongo wa 1 tugeze ku murongo, niyo twageza ku wa 3 cyangwa wa 4. Haranditse ngo: Yesu akiza ababembe. Azamutse kuri uwo musozi, abantu benshi baramukurikira. Maze haza umubembe, aramwegera, aramupfukamira, aramubwira ati: "Mwami, washaka wankiza." Arambura ukuboko amukoraho ati: "Ndabishaka, kira." Uwo mwanya ibibembe bye birakira. Yesu aramubwira ati: "Wirinde, ntugire uwo ubwira, ahubwo genda wiyereke umutambyi, uture n'ituro Mose yategetse, ribabere ikimenyetso cyo kubahamiriza." Amen. Haleluya, haleluya. Ndashaka kugira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo ijambo rimwe rya Yesu ryahindura ubuzima. Haleluya. Ijambo rimwe rya Yesu ryahindura ubuzima. Haleluya, haleluya. Iyo usomye iyi nkuru za Yesu, ahantu hose yageraga, yagendaga akora ibitangaza. Haleluya. Inkuru za Yesu zose ni ibitangaza. Wibuke iyo usomye muri Yohana ubutumwa bwiza igice cya 2, rikubwira uburyo yageze i Kana. Haleluya. Kandi ngo ivugabutumwa ryiwe yari ritaratangira, ngo ariko yatumiwe mu bukwe bw'i Kana, ngo nuko vino irabashirana. Ibashiranye, umubyeyi we ari we Mariya aravuga ati none baramwegera, baramubwira ati: "Tugenze dute, mubyeyi?" Nawe ngo yegera Yesu, aramubwira ati: "None ko hano icyo kunywa gishize, nta kintu wakora?" Aramubwira ati: "None uragira ngo tubigendanemo dute?" Ariko aleluya, ngo Mariya, kuko yari amuzi ari we nyina wa Yesu, abwira abo bahereza ba vino ati: "Icyo Yesu arabategeka cyose mugire ute? Mugikore." Aleluya. Ijambo rya Yesu ryose rirabwira, ryahindura ubuzima. Ngo nuko ngo igihe kimwe, ngo umwanya umwe, ngo Yesu aba arahageze, ati: "None se bimeze bite?" Ati: "Ntacyo kunywa nyine." Ati: "Nimufate intango muzuzuzemo amazi." Aleluya. Ngo intango barizera ko rya jambo wa mubyeyi yababwiye, rya jambo bararyizera, ngo basuka mu ntango, ngo bahereje abasangwa. Aleluya, haleluya. Ngo baravuga ati: "Ni gute mwaduhaye inzoga ibishye, mukaduherutsa iryoshye?" Iti: "Ibi nibwo twabibona ni ijambo rya Yesu." Aleluya. Iryo jambo ryageze i Kana rigahindura, siho honyine ryageze. Aleluya, haleluya. Ryagiye rigera henshi. Ijambo rya Yesu ryagiye rigera henshi. Ryageze kwa Lazaro. Ngo rigeze kwa Lazaro, ngo mushiki we niwe wari ukiriho, ngo abonye Yesu ngo aje kumureba, ngo ariko Yesu yahoraga avuga ngo: "Ndashaka kugira ngo tuzajye kwa Lazaro." Ariko ngo bakamubwira ati: "Nyamara yarasinziriye, yarapfuye." Ariko akababwira ngo yarasinziriye. Ariko ijambo rya Yesu, haleluya, ngo ni uko Marita akimubona akiri kure, aleluya, aravuga ngo: "Databuja, iyo uba waraje kera, iyo uba waraje mbere, ntabwo musaza wanjye aba yarapfuye." Ariko ijambo rya Yesu ryari rigihari. Haleluya, haleluya. Ngo akimubona, ngo ni uko amutura icyo kibazo. Nta nubwo yamuvuze ngo nari ngukumbuye, ahubwo yasanze abantu barimo barira bageze ku munsi wa kane. Ngo ariko ahageze avuga ijambo rimwe. Aleluya, haleluya. Ijambo yavuze Yesu, ngo yavuze ngo: "Aleluya, nimunyereke aho mwamushyize." Baravuga ati: "Hoya, yaranutse, byararangiye." Ariko ngo bagira ngo agiye kumuririra, ariko yaragiye kuvuga rya jambo. Ijambo rya Yesu, ndagira ngo uyu munsi rize kuguhindurira ubuzima mu izina rya Yesu. Ijambo rimwe rya Yesu ryahindura ubuzima usigaranye, ryahindura ubuzima ufite, ryahindura imikorere ufite mu izina rya Yesu. Aleluya. Yesu ngo ageze kuri icyo gituro, aravuga ngo: "Nimumukureho ibyo bitare." Ngo babirindura ibitare. Baramubwira ati: "Nyamara aranuka rwose." Ariko abantu benshi ngo bagira ngo yamukundaga, ni urukundo bamukunze, ariko yaragiye kuvuga ijambo. Ngo bamukuramo, bavuga ati: "Nimumubohore." Haleluya, haleluya. Nubwo ngo yahageze akabanza hari ijambo rivuga ngo aha Yesu ahageze ararira. Ntabwo yarijijwe nuko yapfuye, kuko yari azi ijambo aravuga, ahubwo yarijijwe nuko abantu batamwizeye. Abantu ntabwo bari bamwizeye, nicyo cyatumye avuga iryo jambo, nicyo cyatumye arira. Yesu agukeneye kugira ngo wongere umwizere. Kugira ngo ijambo rye rikore ku buzima bwawe, kugira ngo ijambo rye rigire ububasha ku buzima bwawe, ni uko wizera Yesu mu izina rya Yesu. Haleluya! Ngo abantu bakimara kumwizera, haleluya, haleluya, abahambura imigozi, arangije ngo Lazaro ngo ava mu gituro ari muzima. Lazaro arabohoka, ngo arongera aba muzima. Iri jambo rero ritubwiye umubembe cyangwa ababembe babiri ngo bahuye na Yesu, aleluya, ngo azamutse ajya ku musozi, bamwikubita imbere, baramupfukamira. Kumwikubita imbere bagapfukama byashakaga kuvuga iki? Bari baciye bugufi, bemera ko ari abanyabyaha. Bari baciye bugufi, bemera ko ari abanyantege nke. Bari baciye bugufi, bemera ko batagisenga, bemera ko bahora bacumura uko bukeye n'uko bwije. Baramubwira ati: "Data, wabishaka wadukiza, wabishaka wadukiza." Ariko Yesu avuga ijambo rimwe nanone nakunze, aravuga ngo: "Ndabishaka, kira." Yesu avuga ijambo rimwe ku buzima bwawe. Yesu avuga ijambo rimwe ku byo ukora. Yesu avuga ijambo rimwe ku musozi utuye. Yesu avuga ijambo rimwe muri uku kwezi. Yesu avuga ijambo rimwe, ijambo rimwe gusa ryonyine rigomba kuguhindurira ubuzima mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu yagiye akora byinshi bitangaje. Wigeze kugera ku nyanja, ngo abigishwa be bamwe muri bo barobaga, harimo ba Petero na ba Andereya, barobaga amafi, ngo ahagera nta kintu bafashe. Bahageze nta kintu yafashe. Ngo ni uko Yesu arababwira ati: "Mbese bana banjye, hari icyo mwabonye?" Petero aramubwira ati: "Databuja, ntacyo twakesheje ijoro pe, ijoro rirakeye, nta kintu twigeze dufata." Ngo aramubwira ngo: "Genda ujugunye urushundura, urujugunye iburyo bwawe." Haleluya, haleluya! Uburyo bw'Imana, iburyo bw'Imana, akaboko k'iburyo k'Imana karimo imbaraga zihagije, karimo, haleluya, harimo ijambo ryakiza ubuzima bwawe. Petero aramubwira ati: "Databuja, nta muntu ujya uroba ku manywa rwose, ibintu byo kuroba ku manywa ntabwo ibyo tubizi." Ariko Yesu ijambo yari avuze, yari azi icyo avuze. Haleluya! Ngo nuko ariko aravuga ngo: "Kuko ubivuze, reka mbyizere." Aragenda ngo ajugunye urushundura, ngo ahamagara, haleluya, ngo urushundura kirunaga mu mazi ruzana amafi menshi. Yesu ategeka amafi, amafi avuye mu hengeri, amafi haleluya, amafi arazamuka, ngo azamuka ari menshi kugeza aho yahamagaye ba Andereya ngo buzuze amato, ariko nabwo ngo arabananira kubera ijambo rimwe rya Yesu. Petero akibona icyo gitangaza gikoze, ngo ntabwo yatinyutse kongera kuvugana na Yesu, ahubwo aravuze ngo: "Databuja, va aho ndi, kuko ndi umunyabyaha." Ariko Yesu aramubwira ngo: "Aleluya, witinya Simoni, kuko kuva uyu munsi, haleluya, ugiye kujya, ntabwo uzongera kuroba amafi. Ngiye kuguhindurira umurimo, ngiye kuguhindurira akazi. Aka kazi ukora nta mugisha, aka kazi ukora nta cyiza kirimo. Ngiye kuguhindurira umugisha, ngiye kuguhindura umugisha, nguhindurire n'akazi mu izina rya Yesu." Aramubwira ati: "Uhereye none ntuzongera kuroba amafi, uzajya uroba abantu." Haleluya, haleluya! Yesu avuga ijambo rimwe rihindura ubuzima. Haleluya! Yesu ndashaka kugira ngo uyu munsi aze kugira ijambo avuga ku buzima bwawe kugira ngo bubashe guhinduka. Imirimo Yesu yakoze, aba babembe ngo bari bamaze igihe kirekire ibibembe byarabarambiye, ibibembe ku musozi ntawe ukibategereza, ku musozi ntawe ukibareba, ngo igihe cyose bahora baniha, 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 bavura byuma, none ejo bikongera bikabungabura, ibibembe bibabera ibibembe kuko batari bumva rya jambo rya Yesu. Ijambo rimwe rya Yesu niryo bari bategereje. Haleluya! Yesu amaze kubakiza, Yesu amaze kubakuraho icyo cyago, Yesu amaze kubakiza icyo kibembe, arababwira ngo: "Mugende mwiyereke iki, mwiyereke umutambyi, mukore mwubahirize itegeko rya Mose." Haleluya! Abo bantu bagenda banezerewe, bagenda bashima Imana. Haleluya, haleluya! Ngo bagenda banezerewe mu mutima. Ikibembe ufite, ndagira ngo Yesu uyu munsi agikoreho. Ntabwo nzi ikibembe wicaranye, ntabwo nzi ikibembe ufite mu kazi ufite, ntabwo nzi ikibembe ufite mu rugo, ntabwo nzi ikibembe ugendana. Ariko ijambo ritubwira Namani, umugaba w'Isiriya, ngo uburyo yari umugaba w'ingabo ariko afite ibibembe. Ibibembe yari afite, ngo abura icyazabimukiza. Ngo igihe kimwe yumva kuko Isirayeli ni ukubera ko bakundaga guterayo, ngo baranyazeyo agakobwa, ngo ako gakobwa bakagejeje Isiriya. Ngo ni uko mukanamani, ngo ni uko uwo mwana abwira nyirabuja ngo iyaba databuja yamenya kuko muri Isirayeli hari Imana yamukiza ibibembe. Haleluya! Ijambo rimwe gusa, ijambo rya Yesu. Ngo ni uko uwo mwana ngo amaze kubibwira nyirabuja, nyirabuja nawe aragenda abibwira umugabo, umugabo nawe abibwira umwami, umwami yandika urwandiko ngo agohereza umwami w'Abisirayeli. Umwami w'Abisirayeli akibona urwandiko ngo arashwanyura, ngo arivuga ati: Ninde wababwiye kuko ari njye Imana yica kandi igakiza? Ariko ngo Elisa, muntu w'Imana, arabimenya, amenya ko urwo rwandiko rwahageze. Aramubwira ati: "Mureke asange." Aramenya ko muri Isirayeli hari Imana. Ngo ahageze, haleluya, ngo abona amazi. Ngo nuko Elisa siyigeze amwiteza, nta nubwo yigeze agera ahari. Aramubwira ngo: "Genda wiyuhagire." Aratuma ngo nimumubwire agende yiyuhagire. Ariko kubera ibibembe yari afite, ngo abasha kwihagararaho, ngo kubera inyenyeri, kubera icyubahiro. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ikibembe ufite, iyo ufite ikibembe ntabwo ugira kwihagararaho. Ikibembe ufite yo kiguteye umunabi. Burya hari igihe wiha icyubahiro, ariko ikibembe ufite kikazakwica. Abantu baramubwira ati: "Ariko databuja, ko atagusabye ibintu bikomeye, niba ari ukukubwira ngo uyuhagire, wakiyuhagiye ko wakiyuhagiye ukara ibibembe wabigira, ko watanze ibiguzi bikanga, ko watanze ifeza bikanga, none n'igiki kiri kukubuza kwiyuhagira ibibembe ufite?" Haleluya! Ngo ariko yumvira abagaragu be. Uwiteka ari gushaka abantu bongera kumvira. Ngo aca bugufi, aravuga ati: "Ariko ubundi wa mugani ni bwacu, hari amazi meza, hari inzuzi nziza, ariko reka mbikorere ibyo, ko nta kindi kiguzi aciye, n'ibyanga nyine dukomeze." Ngo ajya kwivura, ngo ajya kwibira, ariko ajya kwibira yanga. Ngo yibira yanga, agera ku nshuro ya gatanu, umujinya ari mwinshi. Ku nshuro ya gatandatu ngo atara umujinya, avuga ati: "Uyu muntu ni ntaha nimva muri amazi, sinzi ibyo ndamukorera." Ariko aleluya, ishuri imwe yari asigaje, ngo yari ashaka no kuva mu mazi. Bavuga ati: "Ariko iyo shuri isigaye, niba usoje esheshatu, wakoze n'iyo shuri ya karindwi, wakiyuhagiye n'iyo shuri ya karindwi." Haleluya! Ngo yibira inshuro ya karindwi. Yibiye mu inshuro ya karindwi, ngo azamuka umubiri we umeze nk'uruhinja ruvutse uwo mwanya. Ngo aravuga ati: "Mva, ndaguha ibyo mfite byose, ndaguha buri kimwe cyose, buri kimwe cyose." Ariko Elisa, umuntu w'Imana, aramubwira ngo: "Ibyo jyana ibitambo byawe, icya mbere ni ukumenya Imana iri mu Bisirayeli." Aleluya! Imana ivuga ijambo rimwe gusa rigahindura ubuzima. Yesu avuga ijambo rimwe gusa, ijambo rigahindura ubuzima. Haleluya! Ngo siri, aleluya, ngo kuva uwo munsi Namani aravuga ngo igihe bazajya bajya gusenga imana zabo, afata ubutaka bwaho, aravuga ati: "Nanjye nzajya ngenda kuri ubu butaka, nzajya nikubita imbere y'ubutaka." Aleluya, haleluya! Kubera rya jambo rimwe gusa, ijambo rimwe gusa rya Yesu ryaguhindurira ubuzima. Haleluya! Ndagira ngo dusenge Imana, ariko ntiwihagarareho, ntugaragaze ko utari umubembe. Namani iyo agaragaza ko atari umubembe, ntaba yarakize. Haleluya! Namani iyo agaragaza kuko ashoboye kwikiza, yari yarashatse icyamukiza kikakibura. Ariko Yesu, aleluya, ni uko yari atarahura na Yesu. Yesu ngo avuge ijambo rimwe, avuga ijambo rihindura ubuzima. Igihe Yesu yavugaga ijambo rihindura ubuzima, ubuzima bwa Namani bwarahindutse. Nawe urashaka ko Yesu agukiza ibibembe ufite? Kadufatanye gusenga Imana. Ikibembe ufite ntiwihagarareho. Ufite ibibembe, ugomba kutagira ibibembe by'umubiri, ariko ukagira ibibembe ugendana, ukagira ibishakwe, ukagira ibikwasi, ukagira ibiri kukujomba. Ibyo biri kukujomba nibyo bibembe byawe. Haleluya! Bicyaremwe gishya. Wemere Yesu avuga ijambo rimwe, ijambo rihindura ubuzima, ijambo rihindura imikorere, ijambo rihindura imvugo z'abana b'abantu bavuze, ijambo rihindura, haleluya, amagambo abana b'abantu bavuze, ijambo rihindura, haleluya, haleluya, icyerekezo wari ufite. Niko Yesu ari kuvugana nawe. Reka dusenge Imana mu izina rya Yesu. Mana Data, Mana ya Aburahamu, ngushimiye ijambo ryawe, ngushimiye ko ari wowe mugenzuzi, ngushimiye ko ari wowe mugenga, ngushimiye ko ari wowe ukiza. Ijambo ritubwiye uburyo wakijije Namani, umugaba w'isi y'ibibembe. Ijambo ritubwiye uburyo Yesu wakijije ababembe babiri baje bakakwikubita imbere, bakemera guca bugufi, bakemera ko ari abanyabyaha, bakemera ko ari babi, bakemera ko ari abanyangeso mbi. Mana, ndasenze mu izina rya Yesu, ibibembe byacu bikize, ibibembe twari dufite mu izina rya Yesu. Twizeye amaraso yawe, twizeye imbaraga, twizeye ubutwari, twizeye ubushobozi. Ndaguhamagaye uri mu ijoro ryawe, ndaguhamagaye mu bututu bwera, ndaguhamagaye Data, uze ukize ibibembe dufite, uze ukize umubyeyi ufite ibibembe, umusore ufite ibibembe, umukobwa ufite ibibembe, umusaza n'umukecuru bafite ibibembe. Ugende ubikoraho mu izina rya Yesu. Byaba ibibembe by'uburwayi, byaba ibibembe byo mu kazi, byaba ibibembe byo gushaka, byaba ibibembe by'umwana, byaba ibibembe, ibibembe, ibibembe ibyo ari byo byose, uze ubikize mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Data, ndagushimiye kuri Imana ikijije ibibembe. Mwami Imana, turagushimye, turagushimye, turagushimye. Icyubahiro n'ikibi cyawe Yesu. Ngaho dukize, kuko ushoboye byose, udukirishe ubuntu bwawe n'imbabazi. Twizeye amaraso yawe, twizeye imbaraga zawe n'ubutware no gukomera kwawe. Niwe twizeye ko ukijije ibibembe muri uku kwezi, muri uyu mwaka, ukize ibibembe umuntu wese yari arwaye, ni mu izina rya Yesu, amen, amen. Yesu abaho umugisha, bakozi b'Imana.